Turi mu bihe bikomeye bagenzi, tugenda twegereje iherezo ry'isi, ibirusha kandi bikomeye cyane bizagera ku muntu wese ukiriho, nyamara badasenga ngo babe maso ntibazatsinda urugamba ruheruka. Abatagitagira umwanya w'urwiherero ngo basengere ibyabo byabananiye, menya ko amasengesho yo mu ruhame adakiza ingeso mbi yakunaniye. Ibyo ubona byakubereye inzitizi, ndakubwira ngo usabane n'Umukiza, aho bishirira ni mu rwiherero, ibibazo byose niho bisubizwa. Mwibuka Abisirayeli mu bunyage, bategetswe ko bamagwaho burundu, bafashe umwanya maze baja gusenga, biyiriza ubusa batakira Imana, kuko iyo bambazaga atari Bayali, amanu ahita apfa mu cyimbo cyabo. Abatagira umwanya w'urwiherero ngo basengere ibyabo byabananiye, menya ko amasengesho yo mu ruhame adakiza ingeso mbi yakunaniye. Ibyo ubona byakubereye inzitizi, ndakubwira ngo usabane n'Umukiza, aho bishirira ni mu rwiherero, ibibazo byose niho bisubizwa. Natwe turi mu bihe bigoye cyane, dufite byinshi bibabaza umutima, n'uru rugamba turwana rw'iby'umwuka, ntitwarutsinda tudafite gusenga. Ngaho shikama usabire n'abandi bazakizwa kubera ishengesho ryawe. Natwe turi mu bihe bigoye cyane, dufite byinshi bibabaza umutima, n'uru rugamba turwana n'iby'umwuka, ntitwarutsinda tudafite gusenga. Ngaho pfukama usabire n'abandi bazakizwe kubera isengesho ryawe. Abatagira umwanya w'urwiherero ngo basengere ibyabo byabananiye, menya ko amasengesho yo mu ruhame adakiza ingeso mbi yakunaniye. Ibyo ubona byakubereye inzitizi, ndakubwira ngo usabane n'Umukiza, aho bishirira ni mu rwiherero, ibibazo byose niho bisubizwa. Aho bishirira ni mu rwiherero, ibibazo byose niho bisubizwa.